Ikaze nshuti bavandimwe mudukurikiye kuri channel yamenya amateka no kuri Bishop One TV nkuko muyimenyereye aha kuri menya amateka urubuga musanzwe mukurikiranaho ibiganiro bitandukanye akenshi bavuga ku mateka dukunze kubagezaho ibiganiro bivuga ku mateka y'abantu cyangwa se ibindi bintu bitandukanye byabaye cyane cyane mu karere k'ibiyaga bigari nubwo rimwe na rimwe tunyuzamo tugasimbukira n'ahandi uko bisanzwe rero duhora tubazanira ibiganiro bivuga kuri ibyo bintu tunabiseguraho abakunzi bacu kuko tumaze igihe kingana n'ukwezi kurenga tutabagezaho ibiganiro bitewe n'ibibazo twagize muri uku kwezi kwashize abenshi mwarabimenye twabuze umuntu bituma tutabona umwanya wo gukomeza kubazana ibiganiro none rero twagarutse mbibutsa ko nje ugiye kubagezaho ikiganiro ndi munezero wili ikaze rero bakunzi bacu nguko mubireba hano muri studio zacu turi kumwe n'umutumirwa agiye kubanza twibwire hanyuma turababwira ikiganiro tugiye kugandira nawe ikaze muvandimwe banza wibwire abadukurikiranye hanyuma ndakubwira ikiganiro tugiye kuganira murakoze cyane munyamakuru ubusanzwe ngiye banita muvunyi Felix Kigwenu ndumusama aya niyo mazina yanjye banita okay urakoze cyane muramwumva no munyamurenge w'umugunga munzu y'abasamangira ngo ni nkuko yego yego ane mutumirwa wacu ngira ngo mwamwumvise harabazamumenya benshi cyane kuko dukurikiranwa n'abantu benshi cyane cyane abanyamurenge n'abandi bumva uru rurimi rero mutumirwa wacu ikiganiro tugiye kuganira nawe kuko natangiye mbivuga ko dukunda kuzana ibiganiro by'amateka ugiye kutubwira amateka mwanyuzemo amateka akomeye cyane ndabizi ko wanyuze mu bintu byinshi ariko amateka dushaka na amateka ababaje mwanyuzemo muri Congo umwaka wa 1998 ubwo havukaga intambara hagati muri leta ya Kabila hari havuze umutwe wiswe RCD warwanyije ubutegetsi bwa Kabila kuko abantu benshi babizi urabizi cyane we kuko uri victime w'iyo ntambara yavutse 1998 ariko urasubira inyuma buke tubwira uburyo wageze ikinshasa aho ibyo bibazo byabasanze nuko mwaje kugenda ukomeze kugeza murokotse sinza huza kugarukira ariko ndumva niwe uhazi uko umwuka kuyobora urakoze cyane urabona yewe muri Congo natangiye intambara 96 ndibuka ko tugera muri Congo twahereye hariya muri plane ahantu bita kugwegera nambutse muri batariyani bita 101 yari yobowe na Alex Kagame ariko tumaze kuhagera njyewe baramfata bampa umugabo w'umujenerali wari warambukanye na Laurent Kabila witwa Ganda yitwa Gango ni Lucia Silvestre yes umubembe umubembe niwe bari barambukanye we na General Rukole baje ari batatu ubwo tumaze kugera muri plane jewe bahita abandi porowingi wiwe genda ndi escoti wiwe turakomeza intambara nibwo twakomeje uriya mushasha wa Fizi kugeza tugeze ahantu bita Kalemi Kalemi tumaze kuyifata ubwo njyewe ntitwabaye tugikomezanya nawe nahise nja kwa Fane Muvunyi Muvunyi ni umunyarwanda Muvunyi ni umunyarwanda yabayeho gisire muri Congo yes abantu babaye Kinshasa baramuzi yeah turakomezanya nawe tumaze kuva muri Kalemi twaciye za Kamina kugeza tugeze Rubumbashi tumaze kugera Rubumbashi twahise dufata indege n'ahantu bita Kananga twayimaze mu nk'iminsi ibiri nimba ntibeshe turakomeza dufata tre iratujyana yatugejeje ahantu bita Ilebo
Le botte, ho fatto una botte, fra manuka, muri fleve, cugheza tu geze bandung. Ok, ugo ni, mbese waruvuze intambara uko yavutse n'uburyo mwavuye muri este mukomeza nyine kuzageza mugeze iyo mwageze. Yego yego. Yego murakomeza. Bandundu tumaze kuyikuramwo. Twahamaze nk'ibyumweru bibiri kugira ngo dukomeze tujaza Kinshasa. Ubwo force zamaze kuza zimaze kugera hari ya bandundu. Ndibuka ko afande kabareba ariwe waje hadusanga. Adocamwe ibikundi bibiri harabambutse fleve baje bukira za kikwiti ariko ngiye ndi mu bantu bamanukanye fleve hadi tugeze neza ku iporo ya Kinshasa nokuvuga ngo uko twamanukana fleve n'abaciye umuhanda kabarebe yazana helicopter nko masaha 9 z'umugoroba ahantu dupizi goti akakoresha mapu akatwereka gasantre kari imbere yacu akatubwira ati mubyuke mu karasa ni mumara ku karasa muturiye ejo mu gitondo ejo ni mugoroba nzosubira nze mbabwire akandi gasantre muzarasa sawa tukira aho gatoya wavuze uburyo mwagiye wagira ngo mwarimo mugenda gusa nta kurwana sinzi aho hose ni ngahe mwarwanye cyane kugira ngo nanone abakunzi b'ibigano byacu bumve details imwe na zimwe aho hose wenda turetse ibyo muri plane kwintambara zabaye muri moye platoire ya muri Sud Kivu ukomeza wandi hose aho intambara zagiye ziba wihuse ni hehe kugeza aho mwari mugeze intambara cyane mbona yashatse nko kutubangamira ni intambara yo muri plane iyo ntambara twamaze nk'iminsi 3 nimba ntibeshe cyangwa iminsi 2 umunsi wa gatatu tubona kuhava nibwo twahuye ni ntambara ikomeye cyane muri plane yegera ubwegera umva hari ingabo za Mobutu hari ingabo za Mobutu hari bereveri zabaga hari ya zaba mu rubirizi hariya yes ariko cyane sizo zari zitubangamiye cyane inkambi za hari inkambi hari ya zexafari n'intera hamwe nizo zari ziri hariya nishi cyane yego okay ariko nyuma yo muri plane yo ntambara imaze kurangira twahise dukomeza umushasha hose tujaza uvira yes ahandi haje kuba intambara ikomeye ni muri uriya mushasha wa Fizi yego hariya ku kiraro ukomeje ni Fizi hejuru kiraro cha Malinde ariko Fizi nayo imaze kuvamwo ahandi intambara yaratworoheye ntabwo yari ikomeye cyane ahandi yaroroshe gukomeza mugeze za Kalemi no gukomeza wandi hose ntazindi intambara zikomeye ntabwo zari zikomeye cyane kubera ko kare ya karere ni ngaho bari bishimiye ubutegetsi cyane bwa yes Kabila ni wabo kubera ko hari wabo muri katanga ntambara ntabwo zasubiye kutugora cyane okay mugeze hajya waruvuze za Kikwiti na Bandundu aha none twahise dukomeza mu mazi afande kabare bagenda tubwira nyine dusantre turi imbere yacu ko tungana cyangwa se muturase ni mumara kuturasa muturi yaho ejo mu gitondo uzosubira nze mbabwire akandi gasantre muzarasa nuko akavugana n'abaciye mu mazi agasubira agatambuka akavugana n'abaciye umuhanda agenda atanga briefing muri ubwo buryo nyine nk'abantu bari ku rugamba bigeze ku munota wa nyuma kugira ngo turase Kinshasa nibwo yahise ahamagaza speed boat zibiri ziza kumutora zimukura bandundu zimudusangisha mu mazi ndibuka kuko fande ruhusha niwe wasubiye inyuma aragenda aramutora twebwe twari mu mazi tuhadukomeza yaje kuducaho hari nka saa 9 z'umugoroba ndetse aradutambuka iwe ari muri speed boat mwe muri speed boat twe turi mu mabato manini mabato yari muri fleve ndibuka yari nk'amabato 12 Esiria ni fleve cyangwa ni nka mafliwa. Ni izindi nzuzi nini zitembera muri fleve. Ni nzuzi zitembera. Kuko fleve iba yanyuzi ya za Kisangani na he iria ntabwo ari fleve. Bayita ni mbari rivière di Kasai. Na mari rivière. Niko bayita. Yego. Araza duciyeho umugoroba hari nka saa 9 z'urukerera. Aratambuka aragenda parika hafi na Kinshasa kabisa. Natwe turaza ngo tube kumugeraho saa 11. Amabato yose arahagarara umugabo ni escorting ari wari optio witwa Muvunyi aramubwira ngo banzuze tuvugane gatoya
andibuka ko navuyemo mu Scottinze sanga aho yicaye bamukomereje hayota yari kumwe na Fande Ruvusha n'abaturage babiri abagabo babiri n'abagore babiri bari bicaranye aho nyine habaganiriza ubwa aramubwira ngo ubwira abana bakure kese zibiri za Primus hariya muri iriya bato na kese zibiri za Fanta uzizanira abaturage nije wasubiye inyuma wabivuze ubwo ni afande kabarebe yabwira afande muvunye nuko subira inyuma afata kese zibiri za Primus mugenzi wanje nawe afata zibiri za Fanta arazizana tuziteretse iruhande rw'ivi mara abwira afande muvunye ati ngiri iporo ni muyirase twari kutuyibona hakurya ya Niporo ya Kinshasa. Poro ya Kinshasa. Ubwo baciye umuhanda nabo ko baratibuka kuri ya aeroporo ya Njiri. Ari hafi neza n'ikibuga cy'indege cya Njiri. Cya Njiri. Nuko rero Poro ntitwana irashe bayikubise mu dusasu nkatunga. Mu mugoroba. Hari mu rukerera saa 10. Mu rukerera mu gitondo. Exe phase zihita ziruka. Twahise tuva mu mabato twese uko tungana. Mama dukomeza tupasuwa tuja mu mujyi wa Kinshasa. Ariko nta sasa uri yasubiye kwa murambuka hakujya. Murambuka twama dukomeza umuhanda wa Centre ya Gombe. Tumanukana wose. Ta kurwana kundi mu mujyi. Kurwana baciye ku kibuga cy'indege nibo bahuye na patrouille z'ibifaro bibiri. Ngo babikubita amakompora yarapiga ibya bifaro nabyo bihita bisubira inyuma birahunga. Nabo bahita binjira. Bahita binjira. Ubwo Kinshasa niyo ntambara yayibayemo nta n'ahandi. Kinshasa nta ntambara rwose twahise dukomeza umuhanda wose. Ndibukanje ndi mubaciye umuhanda wa Centre Ville ya Gombe. Turagenda twahise tugera Kanchachi nka saa 9 z'umugoroba ndibuka. Ariko ubwo nyine isi yose yatangaje amaradiyo kuko abarebere binjiye mu mujyi wa Kinshasa. Okay, mumaze kugera Kinshasa. wabaye hehe ugerageze kwihuta kugeza muri biriya bihe ngira ngo kiragiye hari mu kwezi kwa gatanu 97 nibwo ubutegetsi bwa Mobutu bwahiriswe kabira aba prezida yego heraho ngaho wihuta igiye mwahamaze aho wakoreye none uze kugera muri uyu mwaka mwagiremo ibibazo uvuga uko byagenze. Okay, murakoze cyane. Tumaze gufata Kinshasa ye nahise nkomezanya na Fani Muvunyi aramugenga imwe yahise aba jisire mu eta major general dukomezanya gukorana nawe hagiye kuba umwaka ugiye kurangira nibwo Kabila yahindutse abantu arabasezerera yego kwa muna mbese mu mpera z'ukwa karindwi gutya tugiye gutangira mu kwa muna amaze kubasezerera twebwe turasigara. Jewe nahise njya kwa Colonel Yason ahantu bita Badiadingi yego abari we dutangira gukorana. Hanyuma ubwo abavandimwe bacu bamaze gusubira mu Rwanda b'abanyarwanda hahise habaye ibibazo nyine kuri twebwe by'umutekano muke cyane. Urumva kuko muri Est deja hari umwuka utari mwiza ubwo bihabi gera mu matariki ya mbere itariki zibiri z'ukwa munani nibwo ibintu byahindutse byose. Ubu wari ukiri Kabadiadingi cyangwa mwari mwahavuye mwa twari Badiadingi ariko tumaze kubona situation kimaze guhinduka. Colonel Yason aratubwira ati sasa i Badiadingi yarayituyemo wenyine none kugira ngo dushake uburyo tuyivamo twegera abandi kuko situation ntimeze neza mu mujyi wa Kinshasa. Ubwo hari inzu ya Muzegi Saro yari bahantu mbista mbinza ipene avenue yeye niyo twimukiyemo. Afase yayo hari inzu Marike yari arimo yari ya Pauvre Rumenge niyo wari warayisigayemo General Marike. General Marike none kugira ngo twegerane nawe tube byibuze abantu bangahe mbimbaraga. Nibuka ko njewe nasigaye aho ngaho nsigaye ku bintu. Colonel Yason aragenda ajana na ba Pauvre Munyamahoro Gishugi nimba mwibuka. Munyamahoro ndamuzi. Igeze kuba Commandant de Ville Buvira. Abe n'esque toilette Moise. Yego. Nundi mwana wa mukuru we ngo ni Kazadi. Kazadi simumenye. Hariho nundi mugabo bita mutegetsi wa Kajena. Yes ndamuzi. Barazamuka baja mbinza ipene avenue yenyine aho hafi no kwa General Marike.
nje ndahasigara ariko nari nsigaye ku bintu bucabaza kuntora kugira ngo twimure ibintu byose nimukire mbiza ipeni yaje nibiye yaho afanse na usigaye kabadya dingi nsigaye kabadya dingi nimugoroba waje kuba nka saa 11 mbona abasirikare babiri baraje baransuhuje ndabasuhuje mukanya ati komanda dika araguhamagaye hariya nuko nambaye uniformu mfashe imbunda yanjye ndagiye musanze muri ofisi yari komanda kije wa Badia Dink yego ndamusuhuje ngo nangize kumusuhuza arambwiye ngo nicara aho ngaho tuganire ndicaye maze kwicara arambwiye ngo nimubwire amakuru ubwo kwezi kwa ni ko mu kwa karindwi ndi muragira ku itariki imwe ndi turagira ku itariki imwe ariko harabura nk'icyumweru kimwe atukambwira amakuru kundo abavandimwe bawe bagiye wewe ugasigara Mesa abanyarwanda bagiye usigara burasigara. Nuko ngerageza kumubwira ko ngiye we ntari umunyarwanda. Ndi umusirikare w'umukongomani w'ubwoko bw'abanyamurenge. Ariko ntabwo uri umunyarwanda. Aratashe na abanyarwanda bagiye murabizi ariko abasigaye n'abasirikare b'abakongomani b'abanyamurenge. Hati ibyo ntibyumvikana. Kurambwira ngo uri umusirikare w'umukongomani w'umunyamurenge. Niryo zuru. Urabona iyo sura yanjye yawe zisa. Nuko dukomeza kuvugana aho ngaho ariko nyine yahise briefing abasirikare. Se nigutatako ntiyakubajijeho ba Colonel Johnson bari. Narabasobanuriye naramusobanuriye mubwira kw'abavandimwe banje bimukiye hariya mbiza ipene ya Avenue Ruyeye. Ntabwo ari kure. Atireka da wewe nemerera kuko gusura umunyarwanda ubu nyine tugusafirishe tukujane utahe. Nuko kibuga cy'indege utahe. Hanyuma ngerageza kumwereka kuko ntari umunyarwanda ndi umusirikare w'umukongomani. Nibwo yanereka isura yiwe niyanjye akambwira ngo ese kurabona iyo sura yanjye niyawe zisa zisa nigutumwira ngo uri umukongomani nuko dukomezanya nawe ikiganiro aho ngaho ariko yahise ahamagara abasirikare bari hanze baramfata bankuyeho imbunde bamaze kunkuraho imbunde ndetse bankuyemo n'imyenda sigara nambaye isengera aho ngaho n'ikabutura aranicashe ariko waje kuba nko masaha 12 hari umwana twabana muri quartier akaba yabonye ikintu banshoreye banjye umusivili umwana w'umusivili nuko amaze kunkuramo imyenda ndicaye nahise numva nanjye ko ngiye kugira ikibazo gikomeye yarangiye bakwishye yarangiye ari nko gutegereza gusaka joro kabe nagende baje kumfanyia nuko ndahagurutse mpagaze imbere y'inzu abaranihorera babona ko ntaho ndi bushe ntaho uri bushe agaze imbere y'inzu maze kwahagarara kakana karanegere karambwira ngo ngo patron ngo papa kapiteni Yasoni azawapi ndamubwira ngo akeyimbinza ipene Avenue Ruyeye nimero boy na boy nahise mubwira nimero y'inzu ahwari ahwari umwana yahise aja ku muhanda ya Matega taxi aragenda arinjira aho nari murangiye nyine abacu bimukiye amagaya Yasoni yari ki kapiteni yakera yo kwa Mubutu niko bamwita mu Badia Dings nubwo yahise asanga Colonel Yasoni yicaye aho na Colonel Kijege na General Kijege sorry na General Kijege na General Boringo ndetse Boringo nawe yaravuye nane Kalemi bamugaruye yari yagiye kuba komanda y'u brigade washikiriye baramwanga baramugarura mugaruye Kinshasa ariko nyine ko hari nko kumusubiza Kinshasa bazi siti basi hari tereka subire hari bazagwe hari yabo bazamwishane nabandi nuko umwana ahita ababwira ati ababwira amakuru yawe amakuru yanjye ati ni mutindiganya gatoya murasanga patrol bamwishe bamwishe nuko Colonel Yasoni yahise afata imodoka na generali Kijege na General Boringo baraje barinjiye Badia Dingi ndababona n'abasirikare aya nta bandi basirikare yari afite bari bafite ama escort ariko ntibahitira harya nagira ikibazo Colonel Yasoni aratambuka reba abakolege biwe ababwiye amakuru ukuntu yansize ahantu none bakaba bamfunze nuko ahita agarukana n'abandi basirikare ba Mike Sefaze babana mifite ziwe barazaga basanganisha yo ngaho babajijega wa mukomando kuntu yagufunze nabi yagufunze nabi amazi kundeza yari yagukubisa ariko oya bari batarankubita nuko baramututse ngo bamutuka aravuga ngo iwe ngo barabizi ko president yatanze ordre ngo umunyarwanda wese ahari atahe watahe
ngo none ngo yari ko ashakisha kumenya nimba umunyarwanda cyangwa nimba urumwe ngo nimba ndu umukongomani ngo nta kindi yabikoreye ariko nyine yahise atinya kubera impamvu z'ababo baramurutaga byenda baramuruta ubwo bamutegeka ko basubiza ibintu byanze byose nuko twahise dufata ibintu barabimpa andi fomo andi ampa imbunde yanjye bita twurira imodoka dusubira mwikanye naho muri residence aho mwabaga muri residence nyine twimukishye umujambinza ipene binza ipene hasi byo nk'iminsi ibiri baraduhemba kwita majoro amafaranga tumaze kuyabona nibwo ikibazo cyakomeye nahise baduhamagara ko muri este intambara zatangiye muri Noro Kivu none ga mwe muri iyo murebe ukuntu mwiyaranje ibintu ntibyoroshye ibintu ntibyoroshye okay ha mumenya ayo makuru y'ibibazo byari bivutse muri este n'ubundi urumva umutekano mwe mwari mumazemo iminsi ariko nyine mumaze kumva ko intambara cyangwa se havutse umutwe urwanya ubutegetsi ibyo byose situation yarahindutse ni gute byagenze mwagumye aho ngaho cyangwa mwasanze abandi nimba mwarabasanze mwabasanze hehe mbo situation imaze guhinduka murabona Kinshasa n'umujyi munini kandi niko twari turi mu twese tukwiriye ariko turi bakeya tutari benshi cyane nuko uvuga ngo Kinshasa yari 24 zone iyo yose yarimo abasirikare b'abanyamurenge ariko twahise twiorganize mu buryo bw'iminsi nk'ibiri cyangwa itatu kugira ngo turebe ku buryo twahura byibuza tukaza mukarindira hamwe nyine mugategereza ariko ntibyakunze nk'uko nyine abantu babitekereza urabona kuri aeroport hari abasirikare yari amayisikoti ya Kabila bari babakibwa bita kanseta aho kankokoro hari abandi kancaci hakaba abandi no mu mujyi no wa Kinshasa hakaba bari bagiye baba ubwo twahise duhamagarana ngo duhurire kancaci nimugoroba hari ku cumweru zanibuka twe twahise tuva aho ngaho nyine Mbinza mwavuye ku cyumweru nyine mwavuye ku cyumweru nimugoroba nko masaa 9 na General Kijege nawe injira mu modoka iyo natwe twinjira mu yindi turazamuka tuva mu Mbinza ipene ariko ngo tuje kugera aho nari mba mbere kwa Fane Muvunyi hari abandi basirikare bacu babiri bari bahaba hari umuhungu w'abasinzira ngo ni Murama wo kumurambya hakaba umuhungu w'abagorora ngo ni Sidori w'Ubembe ese mwira General Kijega abo bantu ko twabana aho ngaho mu batambukana ati none ga mwino tubarebye turagiye turahagera ngo tumare kuhagera dusanga abasirikare ba Kongo bahadi province abandi yego ubwo twasanga abo basirikare bakatanya ba province aho ngaho tubabajije abo bavandimwe bacu babiri baraho ntibabatwereka baduhakanira ko bagiye basohotse nuko General Marie Karamba zate se wondangira ahantu mukunze kwicara kugira ngo turebe ko twababona turazenguruka aho muri karitsiye ahantu twakunda kuba kwicara turababura tumaze kubabura namubwira aterekanye yewe nimve mu modoka ninjire mu nzu ndebe ko bashobora kuba bicayemo nuko turagarutse na harya kuri gate yacu mvuyemo ndagiye ninjiye kuri ba basirikare ndinjiye mbasanga baricaye muri salo babwiye situation usanga baricaye gusa badafunze makuru badafunze mbese bari babahishiye ubusa gusa nta bari babahishiye ubusa nyine nkubwira ngo mubabure gusa nuko mbabwiye amakuru y'ibyabaye none ni mugire vuba sinshaka kuvuga amagambo menshi hano kubera ko ibintu ntibimeze neza turimo mbari ni fomu mufate imbunde zanyu tugende tibabyumva nkumvaga ari nk'ibintu by'inzozi ikurikiranye n'ukuntu abantu ubuzima bari bafite mu mujyi wa Kinshasa kubwira umuntu ngo intambara yabaye ntibari ko babyemera narasohotse mpamagara Colonel Yasson ndababwira ngo bari muno umuntu ariko bananiye nibuka ko Colonel Yasson yaje arinjira mu gipanga akundura igiti cy'uwa cyarimo arakibakubita kubwira ngo abemeze abakura aho hantu ariko bari banze kubyemera kabisa umusore umwe bita Sidori niwe washatse kubyumva yambara ni fomo ariko witwa Murama kabisa yananiranye ariko
kubw'amahirwe na barabyumva turabafata tubakubita mu modoka bari uravuze ngo bari batatu bari bari babiri babiri bari abasirikare bari ku burinzi bo baguye mu kantu ntibamenye icyo abantu bari kuzira icyo abantu bari kuzira babona gusa kutubatwaye nabi nuko turabajyanye tumanutse hafi no kwa president niho muhanda wacya tusanga ndetse bahashinze imbunda ya sat 7 ariko turatambuka duhitiye Kanchacha ariko ntitwashotse twinjira Kanchacha neza twahise tuje ahantu generali Padiri yaraba na serie na Irake nimba bebe ya kubantu bazi Kinshasa munsi ya Kanchacha ya Kanchacha niho twahitiye kumugoroba nka saa 11 ariko nanone tubona ko hariya naho atari ngombwa turabona ngo tuzamuke haruguru Kanchacha kuko hari company y'umugabo bita ngo ni Juife wala Juife nyagasaza batwari niwe wari ufite nk'abasirikare benshi turabona ngo tumusanga aho ngaho muri Kanchacha tudu muri Kanchacha ndani ubwo kumugoroba twebwe twahise tuva aho ngaho turazamuka tuja Kanchacha hanyuma tugenda tuwahurira n'abandi bagiye bava ku ruhande bashotse bamenya makuru ariko inyuma ya Kanchacha naho hari ikigo cya gisirikare bita ngo ni Centre Superieur Militaire mahugurwa ya gisirikare hakabamwo abasore benshi b'abanyamurenge bagera muri 45 bari mu ikosi aho ngaho ya IPC ariko batagira imbunda ntabikoresho barafite ariko nyine nabo baza mubageraho mubabwira amakuru twahise tubabwira amakuru y'ibyabaye ategeka nyine kugenda basohoka umwe cyangwa babiri kugira ngo nyine bava uhantu badatamburitse ubwo ngubwo nabo bahise basohokamwo bake bw'amahirwe bose bavamwo ari bazima ntawasigaye ubwo twaje guhurira Kanchacha twese abashoboye kuboneka muri make yego ubwo hagiye kuba nka saa mbiri z'ijoro nibwo bohereje force zo kuza kudufata military ndibuka ko ndetse umusirikare umwe umu exephase yasohotse mu nzu aravuga ngo bino barwande buye kosara nini yere wo yongo awa na Kanchacha ngo se ya masaha mwaje gukora iki muri mwebwe abanyarwanda mwaje gukora iki ya masaha hano Kanchacha aravuga ngo lobby na tongo na kufunda bino na eta major general ngo ejo mu gitondo ngo azakurega kuri eta major general abandi ku mutima ati byo hawe uvuga se tuza makuru se mwari muzi ko mu Rwanda uko cyangwa byari bizabayobozi gusa wenda bo twebwe twabona ko nta bundi buryo buhari aho kugira ngo badufatire mu mazu bagende badutemagura tafazari tworwana bakaturasa tuba turwana namwe mwarabibonaga nubwo mwarabasirikare bato twari batoya ariko twarabibona ubwo nyine yamaze kuvuga gucyo bahita bohereza force zo kuza kudufata mu mugoroba nyine akajoro kamaze kuba hari nka saa mbiri ndibuka ko bahise batuzenguruka ariko haje kuba nka saa mbiri n'igice nibwo twarwanye neza nibwo isaso rya mbere ryatangiye muri Kanchacha ubwo twirwanaho guhera saa mbiri duhera irya ruguru Kanchacha ahandi hera irya ruguru tukomeza tusatira eta major general hagiye kugera nka saa kenda nyine Kanchacha yose tumaze kuyikuramo kwifata ariko hakaba force zacu zimwega zari kanko kunazo za pasuane na koronel bita David nimba umuzi w'abandahurwa yarapfuye iwe yahise yurira imodoka arasohoka arazamuka yaje kuviramwo ibo bavuye muri kanko koloni mu modoka mbese bacitse bitamenyekanye yuriza abasirikare imodoka yari afite bahita bakomeza ngo baje kugera ijya bita ngo ni sitema mama Mobutu avamwo imodoka isubira iwe arapasuwa yinjira ishyamba n'abasirikare naho twebwe mwebwe murarwanye ngo umwanya wose mufashe Kanchacha Kanchacha turayifashe ngo aje kuba mu rukerera nibwo twahise tuyivamwo ariko ndibuka ko bari bavuganye n'abantu nyine bababwira ko Kanchacha twayifashe ndetse bavugana na Kabarebe abantu James arababwira ati nibwo bamuvuga ngo mwafashe Kanchacha ntabwo mwafashe Kinshasa tiyo Kinshasa rimwe amabrigade 9
ejo mu gitondo bazabafatiraho mwese mushakisha ukumva muva muri yo muri kancaki muje inyuma yayo ngo twahise dusubira inyuma nyine masaa 9 n'igice ubwo ndimwari mufite inkomere nyinshi wenda twari tuzifite twari tuzifite ndibuka ko hari hamaze kuraswa abasirikare bacu batari bakeya bamwe baguye aho ngo abandi ari inkomere aho abandi ari inkomere turabikorera dusubira inyuma twaciye mu nkengero za Fleve ahantu bita kuri Regidezo dufatanye ne mu dusozi twari aho ngaho tw'ibisambu ahantu bita ngo Marutendere butaraca burimo bucagurikana bwarimo bucagurikana turinjiye mu bisambu turaturiye ariko communication iracyari imwe ko turumva ukuntu barimo ndumva ko muravu ko murumva ko barabumva namwe mukabumva baratwumva deja batangiye gufata abakiri mu mujyi wa Kinshasa abanyu basigaye tugahita tumenya nyina tabone barunaka bashobora kuba bagize ico kibazo nuko twiriwe aho ngaho uwo munsi waje kuba nko masaa 5 bohereje indege zareki kureba aho turi kureba muri zaraje duca hejuru ziramaze iraturekinga ariko duturiye aho ngaho ntitwashoka tuhava twibwira ko dushobora guhura na Colonel David wari waciye ruguru mwari mwabimenye ko yagiye twabimenye ko yagiye wenda force ikaba nkiyongera tukaba benshi tukabona ko tuzorwana ejo twiriwe aho ngaho ngo haje kuba mu kagoroba kasamoye abayobozi bacu mwahiriwe mutarwanye tutarwanye uwo munsi ntimwarwanye waje kuba mu kajoro nko masaa 2 baravuze ngo bafate section imwe isubira inyuma ije gucaginga ibyombo kubera ko deja byari byayishiwe byayishiwe muje gucaginga hehe se hari kuri Regidezo inyuma muri aduri abaturage gusa hari araho Regidezo hari amashanyarazi aho ngaho nuko dufashe section imwe isubiye inyuma igiye gucaginga ngo ije kugera hajya kuri Regidezo nyine bateganya gucaginga baguye muri ambushe ya duhi ariko aduhi yahasize umusirikare umwe abandi babiri bagiye kuvoma yego barya bacu baramufashe ngo bamufate ahita ababwira amakuru kuko baje badukurikiye ya section yacu irasubira agarutse izanye wa wundi ije kuvuga amakuru ko twakurikiwe kandi deja ambushe zabo ziraha ntikimenyemenye ngo uyu musirikare turamufashe nuko ati ntibishoboka murasubira inyuma mugere mu cyaginge ejo ntabwo tworwana urugamba tudafite communication arasubira twongeye indi section ya kabiri turagiye waragiye mu bagiye gucaginga naje nagiye mu bagiye gucaginga ubwo nijoro dusubiyeyo ngo tuje kugera hariya noneho basanze ga musirikare wabo yabuze noneho bahita badutega ambushe nyayo twagiye kuhagera nyine dutambutse hariya urya wa mbere bamufatiye bahita baturasa nijoro hakomerekamwo abasirikare babiri ariko ntawaguye aho ngaho ndibuka ko na bateri zari zifitwe na Colonel Zaiko yari yazishize mu isashe kurya baturashe dushwaragira mu aho hantu igiti kikubita muri ya sashe za bateri zose zihita zigwa mu gishanga cyari aho ngaho ziratakara tugaruka inyuma deja bamaze kuturasamwa abandi babiri ariko baguye aho oya ntibaguye barakomeretse murabajana ntabaguye aho ngaho yego dusubiye hariya mutanacyagenze dusubiye hariya turaye muri zambushe turaharaye buraca mu gitondo aduye nibwo yabyutse adutera yaduteye nko masaa 3 twirirwa tuharwanira aho hantu waje kuba nka saa 4 hari umugabo bita ngo ni muvunyi w'abanyakarama yari bo si wa Marine muri Kinshasa ndibuka ko yahisagwaho ngaho uwo munsi uwo munsi dukomeretsa n'inkomere nyinshi cyane kubera amakompara menshi bagiye badutera y'ibifaro turwana intambara umunsi wose ngo haje kuba nka saa 9 undi yaduye aduturuka inyuma aradukatinga amaze kudukatinga bafashe indi paratuni kuja kurwanya ibyo yaduye badukatinze ndibuka ko nayigiyemwo nari kumwe na Serie uri mu Bwongereza turagenda tumaze kuhagera ahantu haduye nyine yari aturutse
nabo bari bafite ikindi gifaro serie afashe kompara ya rapigi kujya giye gutera cya gifaro ndi umusirikare wari uri mu mpavu ziwe ahita murasa amaboko yombi amurasa no munda ahita yikubita hasi ariko duhita tumukurura tumusubiza inyuma waduye nawe twarasanye umwanya muto yakagoroba kabakarabaye ijoro ibare yafashe mwarwaniye hajya ntimwahahunze ni hahandi mukiri nubwo mwarwaniye umwanya munini twaharwaniye umunsi wose kabisa urumva ko twe twahasize babandi bacu natwe turasubira tuje kurwanira ahandi tura gutegura waduye wundi wari udukurikiye nabo ntibavuyeho twaje kwakurwa ari ku ijoro ribaye turapasuwa tuhava n'abarya bacu barapasuwa nibuka ko twaje guhura n'ijoro nko saa yine saa tanu muva hari tuva hari mwerekeza imbere dukomeza gusa yego ariko tukagenda tutazi iyo tuhatuje iyo muhaye muje gusa kubwa amahirwe twari kumwe na Burahantu bari kumwe na Colonel Yasson niwe wagenda utuyobora muri maki hari gihe ijoro ryaba wareba imbere wareba inyuma ntitumenye aho twerekeza ibagahita hagarara agakora ka triple cardino akavuga ngo tugende gutya tukagenda bwaje guca bugacya twagenze neza cyane yego nuko murakomeje turakomeje noneho amasasu yari amaze no kudushirana inkomere ziyongereye zisanga zazi ese mwari mufite ubuvuzi ubwo nta kintu na kimwe twari dufite nta dokita twari dufite abadokita twari tubafite ariko nta miti banakiriye senyine yego noneho tukirirwa mu gisambo amasasu yamaze kudushirana tumaze kubona ko situation ikomeye nta kundi kuntu dusigara dufata strategi yo kugenda amajoro nijoro tukarara tugenda bwaje guca tukinjira mu bisambu tugaturiye ese ko mwari ko mujahe gahunda yari iyi no kugenda gusa nakubwira ngo twari ko tujahe nta objective nimwe twarahunga gusa twerekeza iriya ya bako mutaramenya n'amakuru y'intambara ko yageze wenda za Kitona tutaramenya ayo makuru kuko communication yose yari yayishiwe turakomeza byaje kugeraho tumenyereye amakuru ya Teresage Force ya Kitona kubwa maradiyo niyo yaje kutubwira amakuru icyo gihe ariko icyo gihe usibye umuruho nyine w'amajoro nta mbushe mwagwagamo cyangwa byenda ngo aduye abe bakurikira aho mu mupizi go utibyenda ahita barasa aduye we aradukurikiye buri munsi ntabwo tutigeze turwana iyo minsi yose iyo minsi ko mwararwanaga twararwana tugakubita dupasuwa twararwana kabisa ntabwo twigeze iyo minsi yose tubaho tutaba turwana n'aduye yaradutega kadutera tugakomeza kurwanisha amasasu make nyine twari dufite kugira ngo turebe ko wenda mukomeze muragenda byaje kugeraho tumaze kumenya ariya makuru ya Teresage Force ya Kitona nibwo abavandimwe bacu twari kumwe babuze ati mureke abantu bazima batarimo inkomere dushakisha ukuntu twebwe tugenda tukazahura n'abarihe naho uwitwa inkomere wese n'umurwayi dushaka uko tubangutsa Congo Brazzaville ndibuka hari mu gitondo ubwo hari hashize nk'igihe kingana kimuvuye Kinshasa ugereranyije nimba ibyumweru byari bigiye kuba bibiri hafi ibyumweru bibiri ariko nanone aduye yari yaradiporowinze ibivuko byose bya fleuve byose byambuka ndetse n'inzira y'umuhanda yose yari yaradiporowinze none twe tukagendera hagati y'umuhanda na fleuve nuko niko twagendaga habaye igitondo kimwe aduye yaradutera twaramwikanze twibwira ngo ni abasirikare bacu twagiye kubona mu gitondo tubona ajabutse hakurya yacu karaza dusanga dutangira kumuhamagara twibwira kuko ari bagenzi bacu ariko twageze ahantu aduye nawe amaze kutureba abona kuko atari bagenzi biwe ari twebwe ubwo yahise adukubitamo amasasu turarasana hari habona bwari bwake hari nko masaa mbiri
yiruka renguka hirya ya Marango none natwe tumanuka twegera ikivuko tugeze ku kivuko twahise duhura n'abaturage bahunze bumvise amasasu yanyu warimo turasana n'aduye nubwo ubwo iyo gahunda yo kwambutsa inkomere ni nabananiwe yari yabayeho deja deja yari imaze kuba nafashe uwo mu cyo cyemezo twasanze ubwato ndibuka ko twasanze ubwato bari bufite umugabo umwe general akijege ni baje kumuhamagara aramubwira ati reba ukuntu namukiriza abantu ubageze hariya hakurya yafashe idolari 300 arazimuheze ubwato turi ya mbere yajanye abasirikare 10 arabambutsa amaze kubambutsa arasubira aragaruka afasha abandi 10 arongera aragaruka yafashe abandi 10 twese ndibuka ko twambutse turi 30 cyangwa 32 nawe uri mu muzima nta muzima bose bari inkomeri utari wakomeretse yari yarwaye naje ndimubambutse uwo munsi muri ico gitondo Ese uko mwari mufite icizere kingana gute ko hariya mutazagira ibibazo naho ntacyo twari dufite ntacizere na ni nko kuvuga ngo bari yabacu aho gupfa none uzapfisha ni mugende nanone namwiye umugende nimba muzogwayo muzogweyo cyangwa nimba muzokira ntaho badahamba kubera ko tubona twese ntaho ntabukirira dufite ntacizere yari cyo kubaho ubwo turambuka twambutse mu gitondo nko masaa 4 ariko twamba duturiye hariya kuri fleve bita twijira amavunzi yari ahari ariko uzijya force zacu zo zahise zikomeza zerekeza nyine iriya nzira ya Bakongo mwishe mavunzi mwambutse habona habona hari mu gitondo tumaze muri hisha ngo kugeza ryari se noneho twari harimo abantu babiri batari bakomeretse harimo muri umuntu wa general Bisengimana bita ngo ni John yiga muri campisi ya Kinshasa hakabaho undi mukobwa w'imasisi bita Françoise yari umupolisi mu mujyi wa Kinshasa abo nibo bantu bazima twari kumwe babiri noneho tumaze kwambuka mwambaye ga uniform ntabwo turi buvogere igihugu cy'abandi twese twambaye uniform ni imbunda ni kandi abenshi barabo kwikorerwa none mwebwe bazima ni mugende mugera ahantu hari leta ya Brazzaville mubatakire mubabwire ko turaha nimumara mwe muzane nabo baze baturebye ariko twebwe ntiduhaguruka utuje kuvogera igihugu cy'abandi twambaye gutya hari hari n'abatigenza kandi badafite ababikorera bari bahari nka faneserie ntabwo yigenza ariko kwikorerwa noneho John n'uwo mukobwa bita Françoise w'umupolisi bahise bazamuka muri icyo gitondo baciye mu mirima y'abaturage bari aho ngaho bababajije ahantu bashobora kubona leta babaturage barabayoboye babageje kuri polisi ya Congo Brazzaville ahantu yari iri ariko hari mu gasantere k'icyaro ntabwo hari hafi na Brazzaville bababwiye amakuru bamaze kubabwira amakuru nanone ntibashoka bagaruka twebwe twirirwa aho ngaho dutegereje kuko bari buze bakadusanga aho ngaho bakatujyana twirirwa aho ngaho umunsi wose urira kibaza twahise duturiye aho ngaho abariho turara waje kuba mu rukerera nibwo bahise baza baduhagaze nyine haruguru baraduhamagaye ati se muri hehe turi hano nimuhaguruke turahagurutse ati muzamure amaboko mwese turayazamuye baramanutse baratwegereye n'imbunda abapolisi baraturebye nyine ngo bamare baraduhagurukije twese baradushoreye ariko barengeje n'inkomere barazirengeje twarazamutse nyine ngo utangire gucagurikana kongera tubonye hakurya batangiye kudutera amakompora ni ukuvuga ngo bari kubakura ikirenge ikompora rikambura ariko twamba tugenda vuba vuba twihuta turarenguka nuko turinjiye mu gasantere ka Brazzaville muri kumwe n'abategetsi ba Brazzaville ni abapolisi gusa barabapolisi gusa barabapolisi gusa bo muri ako karere kandi benda batoya batamwe abayobozi batoya nta bayobozi bakuru barimo ariko ndi babritalije wenda cyane oya ye badukura aho ngaho nta kibazo twagize kabisa baradushoreye batugeza muri ako gasantere tumaze kuhagera
nibuka ko badushize mu gapango natwicaza aho hantu kara gapango karimo peluzi kimiyenzi abaturage baraza baratuzenguruka ndetse bifuta bifuka ku mazuru kubera ko inkomere za kibasiga zinuka haza komanda bara polisi aratureba ahamagara abaturage arababwira ati sasa ko murabona abantu bagiye kumara kwezi batarya ndashaka kuko mukora ibishoboka byose mubagaburire abwira abaturage ati kandi mubahe niyo itandukanye nimubahezi n'imwe bose bishobora kubica bose kubera kuko bamaze igihe batari atari kumubaheze indyo itandukanye kugira ngo babashe kugira icyo wenda ba babikisha mu kubanza kubaha ibintu bimeze nk'amazi ubwo turaturiye aho ngaho ndibuka ko twasabye amazi niyo ya mbere twasabye tukigeraho mama bazana ikibindi kimwe kiwacu kabisa akiduteretse imbere n'igikombe turanyoye turaturiye aho ngaho abantu baragiye baradutekera mwatangiye kubona ko abantu ari nk'abandi nta kibazo bari nk'abandi ndetse nje nari ndyamye ahantu nashushibe cyane mudamu mwaraza aramfata w'umukecuru arambyutsa aranegura afata akabo karanjana anicaza kumbabura iyo yari amaze gutekeraho ndicaye ndose aragenjiye mu nzu azaniye igikombe cy'ubuki ndakigotomeye ngo mare kukigotomera arasubiye afashe akaboko aragiye aryamishije harya twari turi ndetse anzanira n'umuganga w'amagendo anteye umuti ambaye n'ibinini bibiri ndanyoye ndasubira ndaryama harya umuntu kabisa nza mvuga ngo mu buzima sinzamwibagirwa yaragutabaye yarantabaye cyane nuko rero turaturiye aho ngaho ngo waje kuba nko mu masaa sita barangiza kudutekera batuzaniye bya biryo turariye ariko imihogo yari yarafatanye nta byaratunaniye muri make wari ukoraho bikakunanira ngo haje kuba saa saba z'amanywa bahise batwuriza kamyo na polisi aho ngaho iraza iducunze badusubiza inyuma ku birometero hafi 50 inyuma kandi ariko tuhageze dusanga ni ku ma ofisi ngo ari umujyi paraporo yaho mwari muvuye ari nka gasantire gusa hari ofisi gusa ahubwo natekereje ko ari nko kuri komine cyangwa se teritwari yawo baratwicaje aho hantu naho bahamagaye Brazzaville abayobozi bose baje mwakoze ga ntuze peve mwasambye mwavuze abo muri bo twavuza bo mwabwaga ko muri abasirikare se kuko bamwe bari bambaye na uniform rero mwari mwambaye uniform abenshi ariko nyine tubabwira kuko twa abahindutse batangira kutwica none bacu bamwe bashize abandi nitwe turokotse twahunze nuko ngo harya baduhitije kuri ibyo biro cyangwa se za ofisi haje kuza guverinema ya Brazzaville yose haza abategetsi bakomeye mu nzego za gisirikare mu nzego za gisivile baraza badusanga aho ngaho barasubiga batubajije mu makuru uko byagenze nuko turababwiye umuntu wari kuvuga ni Serie niwe twatwara niwe nubwo yari inkomere ariko niwe wari uzi igifaransa niwe wari kuganira nabo aganiriye n'abaho ngaho babwiye amakuru warangize kubabwira ubwo ko barakamera bazanye abanyamakuru ko barakamera barangize bahita badukuramo iniforme aho twese babanje badukuramo inkweto ukanya ati nimukuremo na iniforme abahindi imyenda twibwira ko wenda hari indi myenda bagiye kuduheza ariko siko byagenze bamaze kuyidukuramo bahita badukubita mu modoka nta myenda twa twambaye isengeri gusa n'umpaye n'amakirote nyine bamba baduzaniye umugoroba wose ariko mubona ntibabafashe neza twahise tubona ibintu bihindutse ndetse n'abasirikare bari baducunze hejuru bagenda batubwira nabi cyane nuko baratujyanye hagiye kuba nka saa 12 z'umugoroba turinjiye mu mujyi wa Brazzaville uko ntibarabavura abo baseriye n'abandi nta kintu na kimwe baradukoreye baratujyanye ngo batugeze mu mujyi wa Brazzaville batwinjije mu kigo badutaye muri priso muri priso nuko nta rindi jambo batubwiye
twinjiye aho muri Pirezo turaturiye aho ngaho. Umuntu bazanye Fanta ni serie wenyine ndibuka ko ari wanyoye Fanta. Abandi turaturiye aho. Ariko mwari mwariye urumva inzara si nyinshi cyane. Ntanzara nyinshi twari dufite ngo twari twariye tugeze aho ngaho. Ngo haje kuba nka saa tanu z'ijoro. Barasubiye baradusohoye. Ngo badusohore badukwise muri ya kamyo kandi imodoka bamba bayiha umuriro na mu mujyi wose wa Brazzaville. Ndetse muri twe dutangira kwibaza kuko dushobora kuba tugiye gusubizwa Kinshasa. Baratujyanye ngo haje tuje kugera ku kibuga cy'indege nyine tubona tugeze kuri aeroport bita Maya Maya. Niyo aeroport ya Brazzaville. Aeroport nkuru ya Brazzaville. International kwa wenda nayo. Yego yego. Nuko turinjiye kuri aeroport. Baradukatishije ku ndege zari aho ndetse aho tubabonye indege ya France tukiri aho ngaho aho muri iyo ni ukuvuga ngo Brazzaville mwaharaye iyo joro gusa ni iryo joro iryo joro bashize muri prison urumva Brazzaville twaharaye tukiri ku mazi twarahiriwe turaharara ariko igitondo twahavuye ariko gase mu mujyi wa Brazza nyine aho ni mu gihugu gusa ko ndavuga mu mujyi wa Brazza nini ni iryo joro mwaraye ni iryo joro nari muri kasho badukuyemo saa tanu z'ijoro baratuzana no kukibuga cy'indege cya Brazzaville aeroport ya Maya Maya nyine tuyigezeho nibwo twatekerezaga nako dushobora kuba dusubijwe Kinshasa ndetse tugira wasiwasi nyinshi cyane ariko tumaze kuhagera tubona imodoka irakase iraparitse yagiye guparika nyine twicaye urabona yari kamyo idafutse twicaye tuba tureba hasi utubwire icyo twamara turangiza Dani Munyuza ahagaze he General Dani uri wiwa. General Dani Munyuza. Ahagaze hariya mu kibuga. Ubwo tumaze kubona General Dani akaba arahagaze aho mu kibuga. Yahise atwegera aratubwira ati nimuve mu modoka. Ndetse aranaduha pole cyane aratubwira ngo nuko mwabaye bashya. Turamubwira ati nuko afande. Wenyine ndibuka ko yafashe seri yaramuterura amwinjiza mu ndege. Abandi twarigenza. Bita tuva muri iyo modoka turinjira mu ndege ariko ngira ngo hari undi wari warashwe mu nda uretse serie abandi hari nko ku maguru ku buryo bacumbagurika cyane yari amafragamenti y'ibifaro bari bagiye batera abandi baracumbagurika ariko wari ufite ikibazo gikomeye cyane yari serie nuko twinjije mu ndege ngo twinjize mu ndege naho nawe yageze Brazzaville bamubwira amakuru ko ariho turi ubwo nyine yahise aduhamagaza nyine avuga ati nimugende mumuzanire abo bantu baze bajyane ahita twuriza indege bayihaye umuriro ndetse twageze mu ndege dusanga harimo karito zibiri z'amata araziduhaye buri muntu yagenda afata boate zibiri amata y'u Rwanda wenda y'Inyange nibuka ko njewe namaze kuyagotomera nama nsinzira nasubiye kwiterera hejuru ngeze mu kirere cya Goma indege irabazanaga indege iratuzana ngo agere mu kirere cya Goma kuko ndi mwari muzaho mugiye urumva ndi mwari mwabajije kuruse gusa hamagara Dr. Bita Ngoma wa RCD nimba muza mumwibuka wari uhari cyaga RCD tangira Ngoma Ngoga Dr. Ngoma Ngoma yari umukongomani aramubwira ngo mfite abantu nzanye sinshaka kuko indege igera kuri Goma mutarahagera ati kuko mfite abantu nta myenda bambaye abo bantu uko muracyambaye kwa kundi twambaye ati mfite abantu sinshaka ko hari umuntu ubabona indege ije gukubita amapine hasi mwahageze imodoka ziraho ngaho nuko turaje twageze Goma hari nka saa saba z'ijoro saa munani ni ukuvuga ngo indege yari kwifungura umuryango imodoka ikamiza no ku muryango w'indege tuvuyemo zari ndibuka ko zari imodoka nka zibiri cyangwa zitatu izo zatuzanye zidukora ku kibuga cy'indege cya Goma aratuzana no kuri hoteli bita de Grand Lac yari hafi na Grande Barriere twayigezeho nijoro ahita ahamagara nyine abantu bari kuri reception ati muzane ifunguzo hano nuko afashe ifunguzo zose za hoteli ibyumba byose bitarimo abantu agiye afatamo abantu babiri icumba
aratubwiye ati murabona amasaha yagiye nta bundi buryo bwo kubatekera ariko mwihangane murara ha muhari mu gicuku ari mu gicuku ariko buri muntu agenda muha cornebe fimwe na fanta ati muturi yahangaha ejo mu gitondo tuzomona kumenya iyo ibindi twari hageze nyine ubwo nijoro hawe ariko wemera ko ari twebwe bikurikiriye na situation twari tuvuyemo aho mwari muvuye watekereza nabacu aho tubasize kandi mu mwanya mutoga mwari mugenze mu mwanya mutoya cyane baza twibaza ati buriya iyo tugira amahirwe twese tukambuka mwese mukambuka kundi tuba dukiriye hamwe twese hariya tubasize se noneho iboni ibo amaherezo nayahe nuko ariko ndi twari ko tubyemera wari kuba ngo ni nk'inzozi wareba ahantu uri naho uvuye kabona ari ibintu bidasanzwe kabisa bidahuye nuko turaye aho ngaho mu gitondo deja makuru abayasakaye mu mugi wa Goma abantu bavuye Kinshasa baza kubabaza inkomere za mbere zahuse ariko bumva amakuru y'intambara ariko bataramenya batazi icyaba uko byagenze uko bimeze na communication yari nanke yabuya yari nkeya nuko mu gitondo hahize haza General Charles Bisengimana cyo gihe ndibuka ko ari we inspecteur w'umujyi wa Goma muri la police waharebaga araza tugeraho aradusuye nanone abandi bantu nyine babimenya abategetsi baraza baradusuye ikintu babanje kutuzanira ni imyenda kandi ndibuka ko bazanye baro y'amashati n'amapantaro aho umuntu akazatora ariko aho hantu twasubiye kuharara kubera ko bari kubategura ahantu nyine bashobora kuzatuvurira turongera turara umunsi wa kabiri umunsi wa gatatu ariko abantu benshi barababonye se abantu benshi baratubonye amakuru arasakaye babagezeho ndetse hariho data wacu Shirake yahisaza muri icyo gitondo yibuka ko yaje yanzaniye n'amata bari bamubwiye amakuru ndetse arasubira nzanira n'imyenda turayigabana tuyigabura n'uwacu yari imyenda myinshi mugenzi wanje muhezi imwe nanjye nambara iyindi ndetse na delegasiyo y'i Bukavu haje delegasiyo y'i Bukavu irimo Muzee Gatimbirizo baje kubasura nabo baje kudusura noneho ubwo bahita bategura ahantu nyine bazatuvurira bateguye ahantu ku mazi bita ni kuri muri sede zofisiye ubuyobozi bwa rsede buragiye bufashe nyine ibikoresho byose nyine byari bikenewe aho ngaho matora baraziguze ashatse abadokiteri afashe nyine umuntu nyine wo kudutekera batujyanye aho hantu niho abantu bavuriwe inkomere zacu zose nyine zavuye Kinshasa hari ibitaro yari message des officiers inzu gusa bakaza kuhabavurira abaganga abaganga bakaza kuhatuvurira muri make ya nuko niko twagenze aho urumva wewe ntiwatinze yewe namaze ibyumweru bibiri bimaze kubihamara ndambuka abacu bari yabacu bari baravuye za Kitona bagiye mu Rwanda bagiye zangora bari abanyu baragiye bahura n'abari bavuye bafashe za Kitona bagarukana za Kinshasa nyuma nibwo baje nko gutsindwa intambara niko nabivuga bahungira muri Angola ahantu bita Makera de Zombo nyuma nanone indege zaje kuhabakura zibazana mu Rwanda hari i Kigali wari ukiri Goma bayitira kanje pe ndi kuri Goma iyo minsi yose wari ukiri Goma ariko nje naje kubasangayo waje kuja Kigali naje kuja Kigali basangayo hariya kanje pe turabana igihe kitari gitoya nk'ibyumweru bibiri bitatu nibwo bahise bafata fose zacu zindi zisubira za Buta njyewe ngarukana na eta majoro yari igiye kuri Goma itumweyo na koroneri ya soni jenerali Kijege abaribo dusubirana hariya kuri Goma wari usanzwe uri escort wa Anson urumva niyo mpamvu wabasanze iriya yego ubu urakize Goma urumva nyuma yabwo n'amateka maremare nayo ukorera hariya genda byazajya mu kindi kiganiro urakoze cyane kandi tuguha pole kuri ibyo bihe bikomeye kandi tunagushimira cyane ubwo butwari bwo kuvuga aya mateka nubwo
ababaje ariko ni ngombwa ko muyavuga mugatanga ubwo buhamya kugira ngo abantu bazamenya ibibazo byose bwo kubwacu bwagiye bugira muri kirya gihugu rero turangiza kino kiganiro ndagira ngo kubaze nk'akabazo kamwe cyangwa tubiri akabazo ka mbere ese muri Kinshasa ugereranyije iriya ntambara hari ya Kinshasa wabonye haraba mwataye banyu benshi cyangwa ibyenda kubera ko mwarwanye nijoro ndi mwapfushije cyane ikindi nza kubaza hari abantu waruzi Kinshasa bataje mutapasuwanye wenda baba barasize ahantu we warusanzwe ubaza ubwawe cyangwa warabumvaga ndabizi ko hatakaye abantu benshi ariko impamvu nkubaje kino kibazo nuko hari abantu benshi bakurikira bino biganiro ariko kubera ko abanyamurenge bagiye bapfushiriza mu gasozi abantu ntibazamenya abantu babaho baguye iyo bumvishe hari umuntu wenda uvuza amakuru y'umuntu wabaho yaba yaraguye birabafasha kuko bashobora kuzakuvugisha ukababwira amakuru neza kuko muri kiganda turaza no gutanga nimero zawe kugira ngo aba bafite ibibazo bazabikubaze naringize ngo rero umbwire nakabazo kwa kabiri abantu nimba harabo wabuzi utekereza mwasize za Kinshasa ndabizi ni kera bugenda nti wibuka amazina ariko ubaye harabo wibuka nubwo baba bakeya wabavuga banziriza ku kibazo cya mbere cy'abantu wenda mwa mwarasize baba baraguye hari ya Kinshasa ari amwarwani ubone kuja ku cyakabiri usaba urakoze cyane urabona intambara yabaye hari ya Kinshasa yabaye hari intambara y'ijoro ariko uwo munsi hari abantu baguye aho ngaho gusa simbibuka cyane ariko nk'umusore umwe bita ngo ni Ndezi mwene mugabe w'umusinzira bari batuye Uvira ibyo bamurashe duhagararanye ngo ni Ndezi yigeze kubaho n'umushoferi yatwaye General Kijege yamurashe duhagararanye twari iruhande rw'umuhanda naho niho bamurasiye ariko ndibuka baguye aho ngaho Kinshasa nk'abatanu urumva nti mwari munaziranye mwari mwanahuriye aho wenda twagiye duhurira aho hantu ariko Kinshasa ntihabuze abasirikare bacu nk'abatanu bahaguye ariko uwo mugabo we yari inshuti yanje wari usanzwe muzi cyane jya ku kibazo cya kabiri nimba hari abo wamenya waruzi boba barasigayeyo aho abasigaye nabo basigaye bapfa nyuma twahavuye arabona arinzi benshi cyane nk'abariya bakora kwa perezida Kabila baba kanseta harimo abahungu b'iwacu mu karere k'iwacu ka Mibunda haba Muremera wa Maguru yaguyeyo hari mu buto wa Semugabyo abazigaba nawe twari tuziranye hari undi musore nawe wabasita ngo ni Kayumbe wa Gipesa nawe twari tuziranye nawe yasigaye aho hari undi mugabo wabasita ngo ni Masoso wamanyana ndetse iwe twarahuye ku wa gatandatu intambara yabaye ku cyumweru ku wa gatandatu twahuye twabonanye mu mujyi yaravuye ahantu bita kuri Jeremu niho perezida ofisi za Kabila zabaga akabagiye gusura umuryango wiwe Kanseta yes tumubwira amakuru nyine kuko ibintu bitameze neza nonega ntagira haja nahindukira ahubwo aze tujane yanga gusigura ubwo yanga gusigura ubwo kandi urumva ko hariyo n'abandi basirikare bagenzi biwe haravuga ati ikiba cyose gana none ndabandi kumwe n'abavandimwe iriya kandi simfa guta urugo gucya simfa guta urugo yes uwo nawe yaguyeyo aho ndibuka abandi bantu babiri twagiye kureba ku wa gatandatu najanye na Colonel Yasoni tugiye kubareba ngo tubazane dusanga batabanyitse yorogo wa sendoto n'undi mugabo bita Kabasha Batoto yaravuye Kalemi yaraje ku bitaro Kinshasa bakabana na Yorogo wa sendoto mu nzu imwe ndetse na Jacques wa Muhindanyi
Io non so se sei un uomo che si è fatto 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 un Maze kubibagirwa ariko maze kubibagirwa ariko ni benshi. Yego. Okay, sawa urakoze cyane. Reka tuguheze pole cyane kandi mu byukuri dushimira Imana cyane yabanye namwe muri izo nzira zari zigoye cyane. Yego. Ikabasha kubarinda. Ndumva uko mwa muri ubwato mwese mwabashogira amahirwe yo gukira nta muntu watakariye mu nzira nubwo bitari byoroshye. Yego abantu bose bambutse. Bagizwe amahirwe yo kwambuka Brazzaville nta muntu waguye mu nzira. Abo bose barahurutse bahurutse ari bazima kuri goma. Sawa. Tubashimira namwe abadukurikiye. Tubibutsa gukanda subscribe nimba mutarayikora kugira ngo muza muhita mubona ibiganiro byacu tukimara kubishiraho. Ndetse mwakanda na like mugakora na comment. Mukatubwira uko mwumva ibiganiro byacu ibyo twahindura cyangwa se twanoza kugira ngo ibiganiro byacu birusheho kubanogera. Murakoze cyane rero nawe utaha. Murakoze.